Hello? Hello, baby. Ese uri hehe? Ndi kumwe na Fabu, ngiye gufata train njya kujya Arizona kureba wa muntu bose bya bintu bya marketing. Waramutse gute se kubyusa utameze? Mana yanjye, mana yanjye, Fabrice, mana yanjye, wirirwa uhoza mu kanwa kawe. Ese ibyo ngibyo nibyo nakuzaniye hano muri Amerika? Yego. Byutse uvuga nabira. Ariko nono, mbyutse mvuga nabi gute? Ntusubire utari kuvuga nabi. Niba nkukeneye sinkubone, ubwo umara iki koko mu by'ukuri? Nyine sumbone. Saa tatu ntabwo twari turi kumwe, ubu se saa yine. Umva rero nkubwire, ndabona amaherezo ari ugusubira iwanyu mu Rwanda. Yego ko. Urasubira iwanyu. Ibyo ngibyo ntabwo ari byo nakuzaniye. None se tumvikanye ntabyo uzi. None se wanzaniye ngo njye nirirwa nshikagurika umugongo buri kanya, buri segonda, buri kushaka. Umugongo ufite uwuhe umugongo wirirwa uvunisha? Yego. Agasaha kamwe niko wumva wavunitse umugongo. Bebe, ntabwo ndi ikimasa. Ntabwo ndi ikimasa cyangwa inka ikora ibintu buri kanya, buri segonda. Urasubira iwanyu rero, nimba ari ibyo ngibyo. Buri gihe za gahunda na Fabrice nabande. Icyo nagukoreye mu Rwanda urakizi. Wagiye kuva hariya ubizi neza. Ntabwo njye wibuka amafaranga nagutakaje wowe. Ntabwo njye nanyuze ko ari byo ngomba kuzajya nzanirwa nkora buri segonda. Amafaranga njye nagutakaje wowe urayazi. Aya. Ntabwo ibyo ngibyo nari mbizi ko wagira ngo ubivuze wagira ngo ni agahinja wowe urimo urakururana. Uba waje ukurura. Umva nkubwire. Isaha imwe niyo uri kuririraho gutyo. Nose wagira ngo nyiriwe nkora ibintu mu masaha 24. Twasezeranye ko nimba mbikeneye ngomba kubibona. Yego ko. Mu gihe mbikeneye ugomba kuba uhari. Rero ntukansimbuze izo gahunda zawe na ba Fabrice ntazi. Ntabwo ibyo ngibyo ari byo narinzi rwose. Nimba ari ibyo ndaza gufata train ngaruka nkate nongere nsubire iwacu. Nimba ari ibyo ntabwo naje gutora, reka nsoze business zanjye naje. Ntabwo nari mbizi, ahubwo birantangaje. None se koko uri bugende wambabariye basi ukaza tukabanza tukumva. Oya, nta na discipline, nta n'iki, nta n'ikinyabupfura. Umumagaye gusa umumagara ndi mu bantu babagize ngo ngende igikoresho cyawe. Love, wareka ukanyumva basi bwa nyuma. Ega niwo bitera bino byose. Ubu byuka ugenda utambwiye. Ubwo urantangaje. Mwese ko mbyutse nkakubura love.